Rwose. Bitwaye iki? Tugomba gusangira. Icyo nemeye rwose ndagikora. Niko bimeze. Yes. Niko bimeze. Niwo muco w'u Rwanda wundi. So Marshal rero nicyo kunywa cyiza cyane, nyamuneka abahungu mbakarage, abahungu mbakarage cyane. Marshal, Marshal. Ese muduhaye amafaranga? None se we utanze umufuka ngo dushyiremo? Ariko bibaye ngombwa ukangurira icyo kigage, ukangurira n'ibindi, byaba ari wenyine. Oya, bitabonekeye rimwe. Bitabonekeye rimwe, nafata ibiryo. Ko ibyo ari byo byarabihenze cyane kurenza cya kigage cya 500. Impamvu ibiryo byabeze cyane, rega buriya ibiryo. None reka dusabe baduhe ibiryo bya 500 aribyo nkugurira. Bibaye byaboneka, ikibazo twakubwiye ukuntu ibintu byakaze. Nta biryo bya 500 bibaho. Umbwira ngo ujyane muri resitora nawe wirebere. Nawe uzi kureba, ufite amaso areba. Ubwite umuntu nimumuhipura ayo bakwishyuza uyatanga. Iyasenyutse. Iyasenyutsa, wumve ukuntu bakubwira, nawe ubwawe barakwibwira. Nta biryo bya 500 bibaho. Baragushwishwiga, baragira ngo uvuye mu cyaro kandi utangira cyane. Ariko ndabona handitse ngo lodge. Handitse lodge hasi, ariko hari resitora, hari ibintu byose biba bihari, n'amalodge aba ahari, ushaka kuryama araryama. None umuntu ahambaye nabi uranikanga. Iyo ushaka kuruhuka ruhuka. Karuhuka uri wenyine. Byaterwa n'igihari. Ehe, igihari kwa Mutoni ni uguca he? Kwa Mutoni ni uguca hano ngaha. Bambuke neza batatugonga nyamuneka. Batatugonga nyamuneka. Bakahava rwose. Kumwe n'abahungu banjye. Twagiye. Kwinywera ikigage. Kwa Mutoni. Kwireba icyo bita ikigage. Yewe musaza, musaza. Yo. Neza bite? Ni neza. Biragenda. Biragenda abahungu. Yo, salama. Nta bintu ese ko Ariko ni cya kigage kiba gihiye, wumve neza iyo muco twinywera cyiza, cyiza kwa Mutoni. Kwa Mutoni aha ngaha rwose. Noneho ntabwo kwa Mutoni, ni kwa mama w'abarasta. Ni mama w'abarasta. Ah. Bose barakujyana mu cyaro. Ese ni Baraza. musanga cyashe. Amasaka mu Rwanda, kuba buri mwaka ko bahinga amasaka mu Rwanda, amasaka abahinzi baracyakwata amasaka mu Rwanda. Papi, Yo yo. Salama papa. Abana, asante sana. Nanjye ndabemera, nimwe banje. Yego Didier. Ebana, uzanzanira ikintu cyitwa ishyushyu akerera. Asante papa. Mama barasa nini? Iwe tugiye kureba ikigage agiye kubaha n'urwunge. Koko se. Ikigage mugikura he? Ikigage bambwiye. Ikigage nyine cyo kiba gifunze kiri. Ebana, karasesekaye. Twicare kuri agatebe. Aya makuru turakeneye nimugoroba. Papa ndabona umusaza nakamutse. Aya makuru turayashatse neza. Akanyota kashize. Ni ugusamura. Ariko n'ubundi ni amasaha yo gusamura. Amasaha yo gusamura. Abahungu banjye ngo baje kugura ikigage aho bise kwa mama barasa. Karasesekaye, karasesekaye. Abonye ndahiro uriya gihugu. Ibi bintu nimugoroba bize kugaragara. Ah, hano hari icyo kunywa guturuka mu ruganda Ingufu Gin Limited. Ariyo mwitaga amasaka. Hari n'andi. Aya ni amasaka, nayo tuyita amasaka. Ikintu cyose cyo kunywa tukita amasaka. Hari n'andi masaka. Hariyo za kasesekaye mareshari kwa papa warasta nta cyabuzeyo. Papa warasta yaduteganyiriza akatuzanira. Hari n'andi, hari n'andi. Na mareshari mwereke, na mareshari mwereke, na mareshari mwereke. Ikigage cyo mu Rwanda. Na mareshari bakwereke iyi Gatsibo, mareshari Gatsibo nawe bakwereke. Kari bukizwe. Mbese ari kasesekaye, ari nakayabukirwa, murashaka iki? Mareshari, mareshari nawe ikwereke, mareshari ikigage cyo, mareshari nawe ikwereke. Ikigage. Oya, bariya ikigage. Kitwa mareshari, nicyo cy'Gatsibo. Marishari. Mareshari cy'Gatsibo. Iyi bayita marishari. Noneho rero iyi marishari harya ni yegererwa i Rwamagana. Za Gatsibo. Sibyo? Yego, twagiye. Ifite rwose alukoro ya gatandatu ku Sawa, ijana. reka nze ndebe. Abari munsi y'imyaka 18 ntabwo bayemerewe. Oya. Bakaba baze bafungure kuri marishari. Banza usomeho. Baze nsomeho. Banze uzamuke marishari. Dusangire twese. Sangire. Dusangire marishari. Zangira. Marishari byo rero. Ni marishari. Marishari ni angahe? Yanasemeho. 500 mbere ziri mu icupa. Marishari. Mure murasharinga musangire. Rwose twese tugomba gusangira. Icyo nemeye rwose ndagikora. Niko bimeze. Yes. Niko bimeze. Niwo muco w'u Rwanda wundi. So marishari rero ni icyo kunywa cyiza cyane, nyamuneka. Reka turebe nimero na abifuza kurangura bashobora guhamagaraho bakaba barangura kuri marishari. Marishari muhamagare 0784862808. Ubwo ni 0784866208. Ubundi marishari cyo kunywa cyengerwa iwacu mu Rwanda rwose. Na kampani yiswe White Gate Link Limited. Akiya rero zindi marishari, abahungu mbakarage, abahungu mbakarage. Marishari, marishari ugenze neza nshimaka. Ubwo rero mbabwire ngo umunsi mwiza. Urakoze cyane wafura. Ndabemera. Turakwemera cyane. Ewe kwa papa wa rasta isahani ntago wayisiga. Uyu ni inyuma. papa. Wa rasta. Papa wa rasta abakorera umunsi. Wa rasta asigaye mu gatunganya abandi ba rasta bato bacu, ariko undi papa wa rasta yaje ngo bati reka ngende bahungu Bigende banjye. neza. Bigende neza. Aha, mugire amahoro rero. Gira amahoro rwose. Amasezerano dufitanye ntarangiye, harabura iki? Harabura iki? Limited authority. Nabugiye wabaye icyo kunywa. Papa wa rasta. Oya. Nabwo turashima. Amina, sawa, asante sana. Niwo Kani muco wo niza gushima. telefone aho ngaho nishyure abafashe ka marishari bakomeze banezerwe. Reka dukomeze turyoherwe rata. Mu Kinyarwanda Nabwo tugiyemo hose. bavuga ngo icupa rimwe ryishe umugabo. Oya. Gusa ni rimwe ako wagiye uyu wa mugabo. Ubu ni rimwe, ubu ni rimwe, ubu ni rimwe, ubu ni rimwe. Oya, ubu ni rimwe. Ubu ni rimwe koko. Ubwo ni rimwe. Nsinzi sibyo nakubwiraga ngo ni marishari, ni marishari. Oya. Impamvu mvuze ngo ni icupa rimwe ni ukubera ko njyewe mfite rimwe nkaba ndumva ayo muri agacupa kamwe nshobora kwirirwa umunsi wose nanyweye amacupa Oya. menshi. Musharinge, musharinge nicyo cyiza. Turashiriringa ariko nanone turashimye, ariko nanone haburaga noneho cya kintu ndi bukire mu nda, kuko ntabwo ndi bugende mbwira umugore ngo nanyweye marishari. Reka tubanze itangiriro kuko nibyo mwabanje gusaba. Ariko twanashimye. Yego. Abantu mudashima mufite ibibazo.